Sabona kuri DJ Colby. Kabisa, ibintu byo gufunga insengero kabisa, nubwo bazifunze, ubutumwa bwa nyuma bagomba kubutanga bukagera ku bantu nka pasiteri, ariko zatewe uruhumbu warahe. Ariko nta kundi, ngiye kugenda ndeba ahantu mbe nibereye, nanga ubutumwa, ababwumva babwumve n'abatabwumva babyihorere. Mbazigeshe ni rinete zanjye zimaze gusaza, ariko nta kundi, reka ngende. Ariko si ibi biriya, amagambo aracyagaragara, ariko ijambo ry'Imana ntabwo rijya risibamwe, Imana ntabwo yabyemera. Kanjyana njya kubwiriza abakirisitu sha, pasiteri sha, ndebe ko nabona nayo kurya. Buriya ntabwo naburamo nkuramo ikiryo, dore ko dutunzwe n'amaturo. Kabisa niyo gahunda. Ibintu ngomba kubwiriza. Finca. By the way, don't run away. Swans Avenue. By the way, Bomba made my beat. Boy, you are moving the making. Boy, you mazan in the morning. Omubiri guwulako massaging. Ng'onyigako nange wendi. I know somebody just broke your heart. Maybe Kabisa, dore naha niyo karitsiye nabonye hakunda kubamo abakire bakunda Imana, basenga. Niba mva nangiye gutera ijambo ry'Imana baraza, kandi nibatanazi ndababwira bahengereze mu bipangu barebe pasiteri. Nta kuntu ngo amasengesho yaza zarafunzwe ngo ijambo ry'Imana ryere gutambuka, urumva ntibibaho. Tugomba kuritanga, ubutumwa bw'Imana bukamenyekana. Ndabeshya? Niyo gahunda. Byereka noneho nanjye reka nicara aha mbabwirize sha, ndabeshya? Nk'uko mubizi, iyo iteraniro rigiye gutangira tugomba kubanza gusenga, ariko gusenga reka tube tubisimbutse, kuko ijambo ry'Imana riravuga ati: "Murajya mwitondera ibintu mukora kandi mubikore mubifitemo ubumenyi." Reka tubanze turirimbe kano karirimbo kugira ngo tugorore imihogo, noneho twinjiremo neza neza nyine mo imbere, twinjiremo fresh. Murabizi nkanjye pasiteri, nubwo mudahari, ariko reka tubihorere, reka duhaguruke tugatere. Azabazana, Yesu azabazana abari kure bose, Yesu azabazana. Yee! Icyubahiro ni cy'Imana, ngo nguki? Yesu, icyubahiro ni cy'Imana, ngo nguki? Abakirisito umudiho, Yesu we, abakirisito umudiho, aba Yesu mwishimiye kubona mubirimo mwese, namwe nimuze tuyisingize, niyituyobora nawe mwese. Murakoze cyane, bakristo bavandimwe. Ngiye kubasomera ijambo, ni ijambo rikomeye cyane. Uryubaha n'uryizera ni we uzahabwa ubugingo buhoraho. Haleluya! Bakristo bavandimwe, ndababwiye ati mutere haleluya nyinshi kugira ngo Imana idukize, iduhe ubushobozi kandi iduhe n'ubukire. Ntabwo nabwibagirwa kuko turabukenera. Bakristo bavandimwe, ibyo mvuga murabyumva? Haleluya! Ariko nubwo mudahari, ariko mubyumve, mubikurikize. Finca. By the way. Oya, mubikore kandi mubikore mufite ubushobozi. Mwana muto, ngura ngusengere, ngura mwumvishe ijambo ry'Imana uko rivuga. Reka reka, yewe umuntu utubahiriza amategeko ya leta ntabwo yansengera. Uvuze ngo iki? Ngo nubahirize iki? Amategeko? Amategeko ya leta. Indezi. Tumva n'iki muri ibyo ngibyo? Siba aho ngaho wacyana we! Natayubahiriza se urareba? Njyewe natayubahiriza gute? Umutekano ndawishyura kugira ngo unabyemere. Fasha abababaye, urumva? Ni nanjye pasiteri wabamanukiye ngo nze kubabwiriza, ngo ntabwo. Uyubahiriza yese hari agapfukamunwa wambaye? Ahubwo nibagufata baranagushishagura. Ngo agapfukamunwa nyine, agapfukamunwa, urebye agapfukamunwa se? Ariko we wacyane we, abapasiteri nkatwe ntabwo ibyo tuba tubyambara. Twebwe turindwa n'umwuka w'Imana. Biriya birwara nta kintu byadutwara, urumva? Jya ubimenya, ujye ubimenya. Ahubwo ngo hano ngusengere kugira ngo wumve. Ibyiza by'Imana, urumva? Ndareba usa nk'iyo wagira ngo iwanyu murayafite. Wumva ibyiza by'Imana. Kereka bagufashe. Wa nama we y'Imana. Oh, no. Urabona iriya nama y'Imana iraza imbwira ngo iby'agapfukamunwa. Abapasiteri nkatwe turindwa n'umwuka w'Imana, urumva? Icyo ni igitambo, icyo ni igitambo nanze he mu ijuru. Buvunitse ukuguru niwe byiteye, icyo ni igitambo, urumva? Icyo ni igitambo. Ariko reka tuvugishe ukuri, ibyo yarambwiye ni ukuri, ariko nanjye ntabwo ari ukubura uburyo mbyubahiriza, ni ukubura amafaranga yo kukagura. Buriya niyo nura amaturo ndi kubona uburyo nkagura, ntabwo mwandenga. Aha uriya arayafite, uriya noneho arayafite, ye ni n'umuntu mukuru uranda yamukura. Mugiye kumubwira ukuntu ugiye kumubwiriza akazajya mu ijuru, ari we wa mbere uzabanza no kugera hari ababuranira, kandi ubwo kuhagera bwa mbere urumva azahita agenda mu ijuru. Ndabimubwira paka natansigira uwa gatanu aransigira uwa karindwi. Kabisa kaze nigire nka ba bandi basomye Bibiliya kera, basomye ibitabo kera, ndaca ndaya ndayamukuramo. Abapasitori haya sha arahita mbona ko ndi wallahi iriya ntama yo ndayisha reka se. Imana niyo nziza, Imana niyo idukoreramo. Mukirisitu ngwino hano nyaguku, ngwino nyaguku, ini ni amafaranga. Umukirisitu Imana ubwo yaje we, ngwino hano wicare dusenge. Imana yakunumyeho, ni wowe Imana yanumyeho uyafi, ni wowe. Amakuru yanyu? Amakuru ni meza, pasite. Noneho ndakubonye nkubonamo ikintu gikomeye, urumva? Ni wowe uzicara muri iriya ntebe y'ubwami bwa mbere, kandi ubwo Yesu azaza kutujyana ndagira ngo umusengere azasanga witeguye, urumva? Urabyizeye? Nimba ubyizeye, ariko ubundi Imana urayemera? Ubundi urakiranutse nk'uko nabirose cyangwa? Ariko ngewe ko mbizi niko uri umukiranutsi, nta n'icyaha wowe ugira, waraye nta cyaha ugira. Urayamba. Nta cyaha ugira. Pasite ngo warahi? Ese ubundi pasite, ubundi reka nkubaze, uri umupasiteri, uri umushehe, uri umutubuzi, ngo nta byaha ngira? Pasitoro. Ye, kwiba pasite unkoze mu mutwe, kwiba, ubutekamutwe, ye, ubutindi. Pasite ndarinjiye aha ngaha mvuga ngo ibyaha mfite wenda wamfasha kubikira, ye. Sha pasite, ndagiye, niba wari ugiye kunsengera ngo ibyaha bimveho, sha byihorere. Oya, ngwino ngusengere, ntabwo wancika nagusengeye, ntabwo wancika nagusengeye, ntabwo uncika. Ngwino ngusengere, umpe amaturo, ngwino hano. Va ngusengere, va ngusengere, hari igihe utari watura we. Itangazo: mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya coronavirus cyangwa se COVID-19, turasaba buri muturarwanda wese igihe avuye mu rugo agiye mu kazi cyangwa kwivuza kwambara agapfukamunwa. Uzafatwa agendagenda mu muhanda cyangwa se ari mu kazi atambaye agapfukamunwa neza nk'uko bikwiye cyangwa se atakambaye, turamukanira urumukwiye. Pasite, ntiwambwiye ko ushaka kunsengera ngakira ibyaha byose? Ndagusengera. Ibyo byihorere, noneho nsengera mbone ukuntu nca kuri bariya bantu. Ndashaka kujya mu kazi, baje banyirukankana kubera ko nta gapfukamunwa nari nambaye. Agaki? Agapfukamunwa. We nsengera mbone ukuntu mbacaho, ubundi noneho ibindi tuzaba tubivugana. Wari kubaza agaki? Agapfukamunwa. Aho wasengera agapfukamunwa? We nsengera. Reka nkwereke. Njye nashinzwe umwuka w'Imana. Fata izina Bibiliya ugenda uzibatunze gutya imbere, urabacamo nta n'umuntu ukuvuga. Wazifata iwawe barebe nyine, uzibatunge baretse bacaho. Oh, no. Muve mu nzira, nta muntu warenga ijambo ry'Imana. Muve mu nzira, nta muntu warenga ijambo ry'Imana. Muve mu nzira, nta muntu. Ko batagenda? Pasita, ko batagenda? Mana nyagasani, nta muntu warenga ijambo ry'Imana. Oh, no.